nyakubahwa minisita, nyakubahwa guverineri, nyakubahwa abadepite, abayobozi mwese muri hano, ababyeyi bavandimwe no mu banyeshuri, munyemerere mbanze nshime Imana, hanyuma nshime RPF Inkotanyi, nongere nshime namwe munyemereye guhagarara imbere yanyu muri uyu mwanya kugira ngo mvuge ibyiza tumaze kugeraho nyuma yo kuba muri koma. Mvuge iyo koma ndagira ngo mbabwire ko mvuka mu karere ka Huye, umurenge wa Rwaniro, ahantu hitwa Imwendo. Mvuka mu muryango w'abana 8, harimo abakobwa 5 n'abahungu 3, pardon. Muri abo bose ubu nkaba ari ngewe ubahagarariye, ari ngewe wasigaye. Ariko uyu munsi kuri iyi nshuro ya 20 tugiye kwibuka abo bose twabuze, ndagira ngo mbabwire ko ngende kubashima aho tugeze tuvuye muri iyo koma. Iyo koma twayimazemo igihe kitari gito nyuma ya jenoside yadukorewe. N'ikimenyimenyi bigaragarira mu buryo twe twatangiye kunamira abantu bacu aho tuvuka. Uyu mwaka twinjiyemo izaba ari inshuro ya 6 tuzaba tugiye kubibuka, ariko kuba twamara gusobanukirwa aho tugana n'aho tuvuye, dufite ukuntu twiyemeza dushingiye ku mihigo ubuyobozi bwacu bwiza bujya bufata kugira ngo tuyobore mu nzira nziza isobanutse, natwe tugira ibyo twiyemeza. Ahantu tuvuka ni ahantu habaye jenoside yo mu rwego rwo hejuru, kuko muri iki gihugu ni hamwe mu hakoreshejwe indege kugira ngo bice abatutsi baho, kubera ko mu mateka atwereka ko muri za jenoside zagiye ziba mu igeragezwa zose, uwahahungiraga wese ntacyo yabaga, yararokokaga. N'9 na 7 uko byagenze, bari bazi ko ari ibisanzwe, ariko icyaje kuba nuko basanze zarahinduye imirishyo, biba ngombwa ko bifashisha imbaraga zirenze iz'abaturage twari duturanye bagomba kutwica, bifashishije abasirikare bavuye muri ESO icyitwaga Butare hano, n'abandi bavuye ahantu hitwa Nyanza. Ariko izo mbaraga bakoresheje mu kutwica, natwe nizo twahise dukoresha mu kwiyubaka nyuma yo kuva muri koma twamazemo imyaka nka 10 n'ingahe tutatanye, buri wese ari ukwe undi ari ukwe, ariko biba ngombwa ko tuvuga ngo no, ntitwabyemera, twaba tugiye kuzima burundu. Ariko twahise twibumbira mu cyitwa Icyizere Survivors. Twatangiye turi Icyizere Survivors Imwendo, tuza kugera Icyizere Survivors Rwaniro kuko niwo murenge wacu. Uyu munsi ndahamya ntashidikanya ko meya akurikije ubushobozi amaze kutubonamo, twamusezeranije ko tuzageza aho twitwa Icyizere Survivors Huye. Turenga aho ngaho gako namaze kubishima, nawe azatwemera tuba Icyizere Survivors South Province. Nyuma yo kwiyubaka twihaye imihigo. Umuhigo wa mbere wari ukwegeranya abacu bose batatanye b'urubyiruko, tubasha kubigeraho tugenda tubatarura, twabishyira mu rwenya ngo umwe twaba twamwakiriye tukavuga ngo impunzi yacu yatahutse, ariko turiyubaka, ari abasaza bakuru, ari abakecuru, ari urubyiruko, twese dusa naho tuba urungano rumwe, tugenda mu murongo umwe. Nagiriwe amahirwe yo kuyobora icyo cyizere, duhita twiha imihigo. Umuhigo wa mbere wari utugoye, wari kugira ngo tubashe kujya tunamira abacu, icyo twakigezeho. Duhita twiha undi muhigo wo kuvuga ngo ahantu hari ntihashimishije, reka dukore inzira yose ishoboka turebe ko twabashyingura mu cyubahiro. Ndashima Imana ko uyu munsi ku nshuro ya 20 abantu bacu twabashyinguye mu cyubahiro
mu rwibutso rusobanutse dufatanyije n'akarere kacu dukunda kandi twishimira imiyoborere yabo. Nyuma y'urwibutso twumvise bidahagije, tubona ko amateka yacu kubera abantu bamwe bagenda bashaka kuyagoreka, dufite imihigo kugira ngo tuyavuge, tuyandike, tuyashyire mu mafilimi kugira ngo ejo igihe tuba tutakiriho abazasigara cyangwa batuvukaho bazasange nibura hari amateka atarazimye. Uyu munsi tuvugana tumaze gukora filimi documentaire yitwa Isi n'abantu twe tutakiriho, kandi nyuma yo kuyisoza ubu turi gukora indi dufatanyije n'umuvandimwe Gasigwa Leopold yitwa Le silence coupable, isobanura uruhare rw'amahanga muri jenoside yo mu Rwanda n'icyo bashobora kudufasha nyuma yo kwemera uruhare rwabo badukoreye kugira ngo dukorerwe jenoside. Mu ncamake turi kwiyubaka mu buryo bugenda nk'uko leta yacu igenda tugendera ku mihigo. Nibyo nashaka kugira ngo mbabwire uyu munsi, nsangize n'urubyiruko cyangwa se abandi bajya baba mu masite atandukanye mu karere kacu kugira ngo dufatanye kwiyubaka no kubaka amateka yacu tutayasize inyuma, kubera ko kuyasiga twazisanga natwe twaribuze. Numva yari incamake yo kubabwira ukuntu turi kugenda nk'urubyiruko. Nabashimira, murakoze kunyumva.